mwaramutse kampi yewe turabita dusanga za nkwavu zawe zose zapfuye ntawe tuzi urupfu zapfuye. Mumbwiye ngo iki ngo zapfuye? Yego mwana wa ariko ntabwo twamenye icyazishe. Ubu koko inkwavu zanjye zishwe n'iki? N'ubundi yakwigiragaho myiza akakubwira ko agiye gusura nyirasenge, ahundi yaciye ibintu yigize indaya, urebye nta n'umusore utamuzi. Ariko se buriya ntabwo n'iki kibyo mbwira ari ukuri. None se ko ndi inshuti ya kuva kera, nabonye ibyo akora atari byiza mpitamo kubikubwira ngo utazandakarira ngo ntacyo nakubwiye. Ariko se koko buriya Kampire yamemukira bwite? No, simbyumva pe. Niba ugira ngo ndakubeshya nawe uzikorera iperereza. Ngiye kubikurikirana, nisanga ko ari byo azambona ntabwo nabyihangana. Umva, ubundi ushatse ntiwakwirirwa wirushya cyangwa muze umukunde bazamukurongorere mu maso, rega abakobwa ntibabuze. Askiwe. Ariko se shere ko atari gufata telefone, nashakaga kumwibwirira ko napfishije inkwavu none yanze kuwufata desi ngo ndema agatima. Kunana kwizeye ukaba usigaye wibera mu buraya, ngiye kuguha isomo. Ngiye kukwandikira message nuyisoma asanga mu mutima wanjye rwose nta mwanya ucyafite. Ndakwiyamye wandayawe ntuzongere kuntekereza ukundi, nta gahunda ifitanye nawe mu buzima bwanjye. Ngo mwibagirwe ngo ndi indaya, wampanaguye mu buzima bwe.
ariko se koko ubu nabayeyo nagahinda gasanga kandi. Ariko se sheri, aya magambo nyandikiye uyakuye kuki? Ngo ntawadutera nyija. Natwicaye inkwavu n'imenya zambuye. Wa mukobwa se musize anyuze ya telefone irimo. Mana yanjye we, ubu si umukobwa anyuze ari hese? Ubu se yanjyaniye telefone? Ariko se ko ngubu mana yanjye kuko nzabigenza ute? Njye wahindutse yo. Ariko se koko Kampire arinze atandukana n'inshuti ye ngo uwo usanga ejuru y'uriya mukobwa ngo ni za mashuti ze Rosette. Kuko mana yanjye, ariko kanze ndangiza kuyungurura ubugari ubundi nshake telefone mpamagare Kampire mubwire ko Rosette yamuteranije n'inshuti ye, kandi rwose uriya mukobwa yari afite inshuti, none sinzi icyo ashaka kuri Kampire rwose. Ariko mana yanjye rwose nimero y'uriya mukobwa ko nayibuze muri telefone, harya ihera nanditseho ngo iki, ngo mubwire rwose ko uriya mukobwa yamuteranije na sheri we rwose. Yewe kandi ubwo arahatazi ko inshuti ye Rosette ariyo yamuteranije na sheri we. Ariko nimero reka nkomeze nyishake, ndayibona ndaza kumubwira kandi nzi ko arahita abyumva. Ndiyibutse hari ahantu nshobora kuba narayanditse mu kaye, ahubwo reka njye kureba ko yabirimo. Ngiyi ndayibonye noneho ngiye kumuhamagara kirakemutse. Roye ndayibonye noneho kaze nyahamagare ubundi mbimubwire byose, kandi nzi ko ari bubyumve. Ariko se rwose koko uyu mwana akatitaba telefone byamugendekeye ute?
kanongere muhamagare ndebe. umva mvumbuye imari, umva yenge, umva iyiyo naho izacikira bwite. Se yaryamye bayimwibye. Mana yanjye isi ni ibiki kandi da mana yanjye mva aho bwite bafata ntirutse. Yayitaye barankubye. Bigenze bite? Ariko se mana yanjye koko nagukoreye iki cyatuma unkorera ibintu bimeze gutya? Kire wanjye aranyanze, amatungo yanjye arapfuye, n'agatelefone kanjye kamaraga irungu nako barakajyanye. Koko mana, si wowe wavuze ngo ntitukajye twimana, utanyoherereza uriya muntu ngo aze gusaba amazi. Agatelefone kanjye ntikaba kagiye. Mana, aho bigeze ubuzima ndabuhashye. Wow, karabo kanjye, saro ryo ku nyanja, ndabona usa n'umuseke we, wanga ukungwe mu gituza nawe. Cyore, ubuse wabaye umusizi ryari? Ndanyegera, ngwino unyegere. Ntaryara, ubuse ntiwishimye? Harya ubwo wanshakira giki? Ntacyo, ariko mbona twajya duhura gakeya gashoboka. Alangiro wasanga musore mwiza. Ndaza kugusubiza ariko ndabona biraza gukunda. Sawa. Ariko se sheri, urongera usanga aragushakira iki? Subona atari umusore ufite igikundiro kukurusha. Gire ko ubwo bugambo bwawe. Asiki. Se rwose sheri, urongera usanga andusha iki? Imbere nigendere. Sigo gukunda ugasanga utagukunda, ariko nzaba mbarirwa ibyawe.